mu buyobozi hariho bibaza bitandukanye byo twavuga ko ari amacakubiri mu nzira zitandukanye n'ubu nejo bundi hari kibazo cy'ubuzuriko rwashatse kwirema nanone birangiza wa muzimu wi ya Mungu yaherehejuru ibagezemo turi kumwe hano utuganirire amacakubira vuka he muri sector zitandukanye muri Kenya ho nyine haravugwaho harimo navuga cyberkazibiri kandi hagombye kuba hariho imwe ubuyobozi muri America ntago bumvikanye muri mahoro ndetse no muri mutuality Canada ntago bumvikanye abari inakivari bafite mutuality zibiri Kampala nuko bibukira abaguye mu gatumba habiri izo zose ni bibazo biri mu buyobozi ubwo twenda kubiganiraho urabiva imuzi ni muzingo utuganire na Kinshasa ku mugwa mukuru nanone nuko ngo koshikama harabayumva nabatayumva ntahandu nahamwe dusenyera ku mugozi umwe kandi ubwo tutari benshi cyane icyakagize umumaro no gusenyera ku mugozi umwe ubwo tuganirira utuganire nk'usobanurira benshi tutuganire nk'uri muri investigation cyangwa se nk'uri muri court cyangwa uri mu rukiko utuganire nk'wenda gusobanurira benshi kugira ngo gwarumuri nanone gumuco uri mukuri rugere muri benshi. Thank you. Bifurije igitondo ciza aho buke namwe aho bwije mugira amahoro mugira ijoro ryiza nitwa Bonfise Gapangwa Muhumure tukaba turi mu kiganiro cha press conference ikiganiro cahuje ibinyamakuru bitandukanye aho dufite umutumirwa turi buze kuganira kubijanye na leadership cyangwa se ubuyobozi muri community y'abanyamurenge muri iki kiganiro sindije nyine turi kumwe n'abanyamakuru batandukanye ndagira ngo babibwire ba presente ma station yabo hanyuma tuje mu kiganiro rusange. Yego nitwa Emabre kuva kuri Papa Legend TV murakoze. Yego murakoze cyane nitwa Kega 001 kuri Sultan Online TV. Yes nitwa Chubera Alexi kuva kuri Bunga TV. Nanone muri kiganiro turi kumwe n'umuhanyi TV bari mu buhanga bw'ibyuma turi kumwe na ai TV1 imyonga y'imuhira nawe ari ku buhanga bw'ibyuma ne barimo kudufasha mana ko turi benshi reka dutangira ikiganiro cacu duha umutumirwa umwanya kugira ngo abibwire narakoze kwa Muhoza Rukumbuzi ya Polinaire ndi former chairman police berka ndetse kaba na former comptable muri Gakondo ndumugabo ndubatse tuye muri Kenya ngira ngo kwibwirana mwashakaga nuko kuko abantu batagikunda kwibwirana nkuko umuco wari umeze cyane cyane abamaze gukura nkamwe mubona urubyiruko ruri inyuma bizabemeze bite mu minsi za kwibwirana hari kwibwiranwa kwa kinyamurenge akaba no kwibwirana kusanzwe go kuvuguriwe amazina bikabirahagisha ariko ubundi nitwa Muhoza ndu munyamurenge ndu musita datanirwe masimioni dutuye muri Kenya twari dutuye ruguru ahantu bita mu gitasha oya muri Kamombo nje ntabwo nza nemera muco hagati yitwa mu Kamombo nibyo ngira ngo ubu nibwo abantu bakumenye neza. Yes reka dutangire ufite ikibazo muri bagenzi banje turi kumwe ari free kubaza kubera ko ino kiganiro rusange turagenda dusangira ijambo nawe turi kumwe tukwibutse gukurikira bino biganiro ni kiganiro navuga kidasanzwe mu mateka kubera ko ibijanye n'ubuyobozi yo tuvuze ubuyobozi bw'abanyamurenge abantu bari bazi ati se ubundi ubuyobozi bw'abanyamurenge nubuhe bubahe ninde utuyoboye bwatangiye ryari ndatekereza ko byose muri buze kumenya ukuri kugeza noneho kubibazo dufite kuri none byagiye biza bisa nkaho ari umuzimu bwa macakubiri bitewe n'ubuyobozi bubi uyu numwe mu bayobozi bakoze ku rwego generale rw'abanyamurenge ariko Gakondo ariko nanone aza no kuyobora by'umwihariko hano muri Kenya byose turabigarukaho kandi ndizera ko nyuma yo kumenya iyi nkuru abantu bari bumenye ukuri
ukuri kukababatura reka bagenzi banje mbahe go ahead ufite ikibazo abefuri kubaza yego chairman thank you wakoze cyane kubwiye kuganiriza imbaga ya benshi cyane ari uberengira kivurwa abaherereye ku migabane itandukanye reka tugushimire cyane iyo tuvuze ubuyobozi hazamwo ubuyobozi butandukanye ubuyobozi buhera muri Siberika Siberika no ubuyobozi bw'abanyamurenge batuye mu karere runaka bityo hariho gakondo yatsimbuwe ndakeka na Banyamurenge Global Network bityo dufite n'ubuyobozi bw'imirara niyo tuvuga ubuyobozi nanone nabo nabayobozi dufite ubuyobozi gukomeza kugera no mu nsengero nituza gukora ku buyobozi turaza gukora ku buyobozi nanone biherereye na sekta wayoboye ufite amakuru menshi atandukanye mu buyobozi hariho ibibazo bitandukanye byo twavuga ko ari amacakubiri mu nzira zitandukanye n'ubu nejo bundi hari kibazo cy'ubuzuriko rwashatse kwirema nanone birangiza wa muzi mubi ya mungu yahereye hejuru ibagezemo turi kumwe hano utuganirire amacakubiri avuka he muri sekta zitandukanye muri Kenya ho nyine haravugwaho harimo navuga Siberika zibiri kandi hagombye kuba hariho imwe ubuyobozi muri Amerika ntago bumvikanye muri mahoro ndetse no muri mutuality Canada ntago bumvikanye abari inakivari bafite mitwarite zibiri Kampala nuko bibukira abaguye mu gatumba habiri izo zose ni bibazo biri mu buyobozi ubwo twenda kubiganiraho urabiva imuzi n'imuzingo utuganire na Kinshasa kumugwa mukuru nanone nuko ngo shikama harabayumva n'abatayumva ntahandu nahamwe dusenyera ku mugozi umwe kandi ubwo tutari benshi cyane icyakagize umumaro no gusenyera ku mugozi umwe gutuganirira utuganire nk'usobanurira benshi tutuganire nk'uri muri investigation cyangwa se nk'uri muri court cyangwa uri mu rukiko utuganire nk'wenda gusobanurira benshi kugira ngo gwarumuri nanone gumuco uri mukuri rugere muri benshi thank you mbere yuko ngira ngo aho ngaho uvanze ibibazo kandi n'ibyinshi ariko nagira ngo njewe mubaze niki cyatumye wifuza kuganira kuri iki kintu c'ubuyobozi kandi ndatekereza ko abayobozi dufite ni benshi media zirahantu hose wowe kuba watekereje kugira ngo usangize abanyamurenge ibijanye n'ubuyobozi ndetse nibazo biri mu buyobozi niki nakoze kubibazo wena ndahera mateka sindi mukuru cyane ariko kandi sindi muto ubuyobozi tuzi cyane ubwo kubwacu bw'abanyamurenge n'ubuyobozi bujanye n'amatorero cyangwa makanisa ariko nabyo bikagira inkomoko iwacu ruguru abantu kuvaho bakiriye gakiza barasa nawo umuco bawutashye ariko ubundi ubuyobozi twagiraga ubuyobozi bwa bagapita ukazamuka ukagera kuri grupema niwe niwe wari nk'umuyobozi mukuru ku rwego rw'iwacu cyangwa abaruguru barayaza mami yagiye abaho yabakarojo ya antayoberwa mesh kubwoko bwacu bakabarure nabamuhire mibunda bagogo aya niyo gwindwe bwa rubuyobozi noneho uko haje gakiza idini risa n'irwize imbaraga bwa bwami bugenda busa naho ushitse ntege ariko nubundi turabwemera noneho aho intambara zibereye zacu za ruguru abantu baratabonyeka bava mu gihugu barahunga baja hirya no hino noneho aho abanyamurenge bageze nubundi bashaka kwirema kwishyira hamwe kugira ngo noneho bagire ijambo cyangwa se babashe kugira ico bakora nico gihazamo za mitwarite kugira ngo za mitwarite zavutse kubera abantu aho bari mu bihugu bitandukanye Kinshasa niyo dufata nkaho ariho mu buyobozi bukuru nibyo mwarimo bajije mitwarite yaho ifite ibibazo byayo byihariye byo kutumvikana mu Rwanda muri Kenya aho sagiye haba za mitwarite mu Bugande noneho uko za mitwarite zigenda ziyubaka hazamo kuba mu kintu cyo kuvuga ngo reka duhuze izo za mitwarite noneho zise nizikorana cyane cyane aho izi ntambara ziwacu ziziye habanje kubaho ico bita BGN BGN yari Banyamurenge Global Network nayo iza gusimburwa nico bise gakondo arico ubu ngubu gihari kirimo gikora na za mitwarite zose mu bihugu ni bihugu tugiye imperuka byari 18 kwa ngo habonye murenge bari ku isi narumwe mu bayobozi
cyangwa se mpagarariye Kenya nari comptable gakondo igizwe na president executive president vice secrétaire comptable urumva ko nabwo mpafite amakuru ahagije ngasubira kandi nari umuyobozi wa cyber kahano muri Kenya impunzi z'abanyamurenge zituye muri Kenya ibibazo mwarimo bajije ibibazo by'urusanga by'abanyamurenge sinzi no kutumvikana kutumvana donc kumva ko nimba mugenzi wa wavuze na ugomba kumusubiza ruko umukoze opposition kandi ubundi opposition cyari kintu gisanzwe divergence kutavuga rumwe kudahuza ibitekerezo ntabwo ari mbogamizi yatumye abantu batumvikana ahubwo biza bigufasha ko kumva ko mugenzi wawe afite ikindi gitekerezo ukacuriraho nicawe noneho mukaza kufashanya kukumvikisha igitekerezo ariko twebwe umwe avuze gutandukanye nundi yumva ko agiye kumurwanya ico giye noneho ntushake kumva cha gitekerezo urango cubakireho ahubwo ugashaka kumva ko aje kugusenya ukabona no guhangana ibibazo byacu biratandukanye bitewe n'uturere abantu batuye Kinshasa bafite mutualité akazamo rundi ruhande rwa numva ngo rwa Kamanzi ariko nabo nuko kumva muri Amerika harimo ikibazo cha mahoro na mutualité ndetse bikagenda bifata n'indi migabane Canada numvise nabo haraje gufungwa mutualité ngira ngo muzu kuri kuba hariho za mutualité zitandukanye hariho za association tizakabaye imbogamizi nje uko mbyumva numva ko ari kuzuzanya ariko nyine bya bindi twasobanuye byacu by'abanyamurenge ko iyo habayemo kutavuga rumwe mumubwiye nyine gutandukana deka wenda nibande cyane hano muzu kuri hano hariho ico twashizeho ka statut tugenga reka tuguce mu jambo ko nitwe tuyoboye ikiganiro twemerere kuko abadukurikiye bashaka gusigara mu rujijo kugeza kuri none hari abatarumva gakondo icarico gakondo kuri none iremewe mu banyamurenge bose ikora iki imikorere yayo ni ya Siberika nkano cangwa indi miti waritiri mu gihugu bitandukanye gute iyobowe nande kuko ntago turabona baje kuri media kandi si ya none turi muri digital world aho twagombye kumenya makuru yose tugira ngo uheze urubyiruko inshusho cyane ko kuri none turimo turaranira ku rubyiruko ruhabwa gaciro ruhabwa umwanya wo gutekereza kubera ko nibwo rufite imbaraga zo gukora ariko mu gihe bataza amakuru kwinvolvinga mu bintu bya community baracara inyuma oh gakondo ni ihuriro yazamitwarite zose aho abanyamurenge bati ko nababwiye ngo ni bibu 18 hari Kongo hari Rwanda hari Burundi hari Uganda hari Kenya hari Ethiopia hari Afrika y'Epfo zirindwi zo muri Afrika kajaho Canada kajaho Europe igizwe nabyo ni bihugu byinshi none na America zose na Australia ufashe rero nka Europe irimo yonyine nka 8 ibyo iryo huriro ryose nico bise gakondo rero ni coordination ya za mutualité yavutse muri iki gihe cy'intambara ziwacu guhuza imbaraga aho wenda ijwi y'umunyakenya itakumvikana nk'ijwi rivuye muri gakondo haba mu buryo bwo guhuza imisanzu imisanzu ivuye muri Kenya igahura n'ivuye muri Amerika ikabasha gufasha ababyeyi hanini kwarukunganira ababyeyi mu buzima bariho bw'intambara akazamo n'ikindi kintu wenda kiza cyane no gufasha bariya baturage bishize hamwe bafata intwaro bagwanya imitwe ibateye za mayimayi n'indiriri kuririsha bazahunganira mu bikoresho bimwe na bimwe mu miti yo bakomeretse yo barashwe ibyo barya buri munsi iyo huriro rya gakondo rero ni uburyo bwo gukordona izo mfashanyo ziba zivuye hirya no hino ikindi harimo no kubavuganira azi ko uri muntu wese ataje kuri media ngo avuge gakondo yandika mu izina ya za mutualité ikavuga karengane ikavuga ukuntu ubwoko burimo kwicwa leta irebera
gakondo ifite inshingano nyinshi cyane. Mutuality iri muri gakondo. Mutuality ntabwo iri muri gakondo. Mutuality yaje nyuma isa n'ipinga mahoro ifitanye ikibazo n'amahoro akonti gifitanye na gakondo. Ubwo wenda mugenzi wanje ari cyari yakomojeho ese bakorana gute? Bakorana gute izo mutuality ari zo kega yavuze bamwe Uganda baraha abandi baraha abandi baraha inshingano rero za gakondo muri ibyo bikundi byose bigiye bitandukanye cyangwa ifite abikorana nabo ubu ngubu bazwe gakondo ikorana na za mutuality zose usibye mutuality ya America na Canada kuko muziko mahoro ari yo huriro y'abanyamerika noneho azaho ico bise mutuality kiza kiri kitavuga rumwe na mahoro ariko ntabwo kitavuga rumwe na gakondo gakondo rero iyo ikordona za mutuality zindi mu bihugu bisanzwe bindi byacu byo navuze 18 inshingano buri gihugu kiregenga mu buryo bwa financial n'uburyo bundi busanzwe noneho iyo hari ikibazo cavutse wenda ikibazo kiri ruguru cinzara buri gihugu gishakisha imisanzu noneho ya misanzu ikaza guhurizwa hamwe muri coordination ya gakondo noneho akaba ariyo idistribuwa ya mfashanyo yatanzwe ikabasha kugeza kuri wa muturage yobowe nabande nkuko bari president yitwa Nyirazo Felix vice ni Kibasumba Adele comptable yitwa Sebineza Aimable comptable ni president tuye muri Norvège nako mu president Felix atuye mu Budage visa katura muri America ni vice president Ader secrétaire akaba muri Norvège comptable ni Michael ndabaramishye muri Kenya nubwo nibwo buyobozi bwa gakondo gakondo yashizweho na za mutuality zose uko zingana zizo mu 10 na 8 bikiye mu matora uko buri muntu yagiye yamamaza ku mwanya n'amajwi yagiye abona ndakeka wenda twagaruka kuri cya kindi washatse gusubiza mbere rero by'umwihariko wabaye umuyobozi wa hano muri Kenya muri Siberika iryo tandukana rero cyangwa se kutavuga rumwe by'umwihariko ariko twibande hano byatangiye gute byaje ryari bifite amateka wenda nyine kuri stati nibyo navuze stati yacu ya hano ya Kenya ivuga ko umuyobozi ashirwaho ku rwego rwa Siberika avuye mu rwego rwo hasi rwa karere abanza gatorerwa mu turere ubu twabaye ndayango 9 tugeze ku 9 umuyobozi aratorwa agatorwa afite manda y'imyaka 2 none uturere twose tugatora twarangiza gutora komite rusange cyangwa se komite igizwe n'abajenama n'abayobozi n'abasaje bakicara bagahura bagatora umuyobozi amacakubiri uvuga yavuye mu gihe cyo gutandukana cyangwa se manda ya mbere irangira yacu twari turimo tuja guha ya kabiri yabaye muri 2022 ebraterwa na umuntu yagiye murabyihanganira wenda ku rurimi ico gihe rero habayeho guhererekanya ububasha cyangwa se kusimburwa n'abari bacuye igihe akazabashasha byagiye bica mu nzira zigoranye njye ndibuka giti cyanje nsoza manda nahamagaye abayobozi bari bamaze gutorwa ko bakwicara bagatora undi muyobozi twarangiza none tugakora iherekanya ububasha tukabaha ubuyobozi turere tumwe na tumwe kakarere ka umoja na Kitengera batinda gutora irango byaragiye bigera mu kwezi kwa gatandatu kandi manda ari kurangira mu kwezi kwa 12 afi mu turere none ico giye nkomeza kuyobora Siberika kandi ntagiye nyobora karere ico giye nicagiye cha corona murabyibuka hazamo imbogamizi zivuga ngo abantu ntibabona aho bateranira ntibahamagaza ensemble ngo bikunde ariko hamwe na hamwe barabikoze nje aho nari nyoboye mu rwego rwa karere ka Kayole
nza gutanga ubuyobozi baransimbura none dutegereza utundi turere ko dutora bisa nibitinze kugeza naho noneho natangaga advise yuko wenda uturere twatora akazatorwa umuyobozi abayobozi b'uturere cyane nyine twa narimvuze ntibabyumve kuberako bumvaga ndagifite ijwi kandi muzuko nkiyoboye Siberka nari ntarava ku rwego rwa Siberka kuko nari mpagarare n'ubundi Siberka mu rwego rwa gakondo umva ko nari n'umuyobozi ushinzwe imari ngashaka ko hatorwa uwo muyobozi akaza kunsimbura ku rwego rwa Nairobi kuko cari igihugu kwa ngo uwo mwanya nari kuvamo ukajamo n'ubundi unsimbuye bigera noneho naho duhamagaza abantu bakeya abaje nama babiri babiri turatora n'abacyamani bara abantu bagera nko kuri 24 gutyo hatorwa nkomezi espoir okay haza kugaragara ko hari byo ariwe cyamani wa Kasarani haza kugaragara ko afite ikibazo cy'imiziro cyangwa se bimwe mu byari bikenewe wenda bitabashe kugerwaho yari muri ambasade kandi muri kriteri muzabagamo warugeze muri ambasade yagombaga kudatorerwa uwo mwanya kubera yatowe rero kandi mwari muziki y'uteri sta muzukuri kubera ko atashizwe igihe kinini cyo kugenzura dossier twaravuze ngo uko muri ahanga mwese mu recruiter gira ngo na ubwe iyo mbogamizi wenda nti ari kumubera ikibazo ariko dusotse aza kugaragara ko hari ikibazo noneho tuhamagaranye na warabyemera avuga ngo akuvuga ngo wenda habi ikibazo cyamvukaho n'imbyo kriteri irimo umuzukuri na sedu mwanya yabivuze mu muco yabivuganye umutima mwiza nta kintu cyo kwikinga cyacu cyose nuko turavuga ngo noneho ubutaha tuzategure amatora neza dusabe ibisabwa kugira ngo umuntu wese abashe gupiganira ubishaka bukeye ntiyari n'inama ndibuka iyo nama yatumijwe na chairman munini yari yo gushaka imisanzu y'abantu b'abanyabijombo bari basenyewe tugezemo abayobozi baravuga ngo tugomba no gutora ubuyobozi ndetse byatwaye umwanya wo kubona n'indi uyobora inama kuko ico gihe muzukuri ubuyobozi ntibanyemeraga ko nkiri umuyobozi bari barishiriyeho wabo cyangwa se munini munini aza kuvuga ati ntabwo nayobora inama hakiri umuyobozi ntabwo twigeze tumusimbuza ndabuga ati njewe naje mu nama nk'umuntu urimo gusanya imisanzu ariko ntabwo nshobora kuyobora inama kubera ko umutanyemera kandi muzi kuri ari nje ukiri umuyobozi nuko nyuma haza inama iza kwemezanya ko ari nje uyobora inama urumva ko ntabwo nanateguye amatora abayobozi baba ngombwa ko bonyine bavuga ngo turitorera umuyobozi bavuga ati ntabwo kriteri zuzuye agomba kuba arimo abaje inama n'abasaje yakora umikuzuri kabane gatora bavuga tubiyobozi nitwe dutorwa twe tunatorwa mu muyobozi nta mpamvu yo gusohoka hano tudatoye komeze yari arimo nabandi barimo baravuga ati ni yaramukataba y'amatora wenda biragaraga gushaka guma gutsimbarara ku byobozi dashaka kurekura muzukuri umva kuva mu kwezi kwa 11 naravuye ndu muyobozi kugeza mu kwezi kwa 6 ntabwo byo muhitamo nimwe murimo mwitorera ubuyobozi bwanyu mu mushaka uko mubukora cyangwa rero byabaye ngombwa ko haba amatora komezi umva ko yari yagize ikibazo cyo kwari muri ambasade habandi bariya mamasa ye yamamaza Michael yamamaza Nandagije baratora atorwa Michael atorwa n'abacyamani atarimo babasaje n'ababaje nama kuko itegeko ryavugaga nuko cyo giye rero amaze gutorwa Michael yari yuje kriteri muri kriteri mwagenderagaho muzukuri ntabwo izo kriteri zose ntabwo zigeze zishugwa ku rutonde ngo turebe ngo iki kintu kiruzuye no kuvuga ngo uko nkomeze yari yatowe niko na Michael yatowe zimwe muri kriteri zigendegwaho gutora umuyobozi hano neze agomba kriteri zibanze ugomba kuba uri umuyobozi d'abord wa karere abo bose bari babihurijeho ugomba kuba ufite imyaka
y'ubukure era 18 ukazamura ugomba kuba ufite amashuri atandatu yisumbuye uzicongereza igiswahili igifaransa ugomba kuba utari muri ambasade nibura ukiri hasi kuko umuntu ugeze muri ambasade umwanya wose ashobora kugenda nkuko ngo ico chatsinze nkomezi ariko wenda nabatowe bandi iyo tuza kwinjira mu madosiye hari giye wenda bitari kuba byuzushye nuko kubera ko ari ya nama nubundi yabayobozi bashatse kwitorera ubuyobozi kandi noneho harimo ikintu cyo kuvuga ngo urashaka gukomeza kuyobora muzukuri nje nari narambiwe kubera ko haba muri gakondo nafataga ibyemezo bitakijanye nabo nyobora cyo gihe rero ndahubira ati mwitorere umuyobozi mushaka aza gutorwa Michael dukorana remise cyo gihe kuva umunsi ngomeza atorwa remise nayo nayanditse nahinduye nahinduye amatariki y'inama n'ahantu nubundi watowe ubwumvikane bwawo bwose dukora remise reprise barasuzanya birarangira twumva ko ibintu birangiye kuva uwo munsi navuye mu buyobozi bwa Siberka ibyagiye bikurikira nagiye mzumvira hirya nk'umuturage ariko byaje gukura ibibazo birebire ko byageze kasarani abaturage babaza nkomezi uko yavuye ku buyobozi ntekereza ko nkomezi yavuye mu munama yabaye convenke kubera ko ni majority kora nimba ari umwe abandi bose bakemeza umuyobozi watowe si wari gupinga ariko abaturage bageze kasarani bazana magambo menshi nyine mubaza kubera iki wari watowe agerageza gusobanura nti bavyumva kubera ko ari wowe bari bamushizeho bangomba ko bagenda bandika inzandiko zibaza ukuntu yakuye ku buyobozi ariko muzukuri nuko niko byagenze ntabucemwe ijambo nibo nabaturage ba Kasarani bari bamushizeho cyangwa ni ya komite nubundi ishinzwe gutora umuyobozi yari yamushizeho akarere gatorwa n'abaturage bose umuyobozi wa Siberka agatorwa na komite abaje nama abasaje n'abachairman noneho umwe muri bo akiyamamaza akareba ko bisabwa ico gihe noneho akariho batora umva ko ari umuntu ntabwo yari uzu yari buzemo abasaje ebuzema baje nama kugira ngo yuzure ariko kubera ko babyifuzaga dabimaze no kuba birebire kintu cyari mu kwezi kwa 11 byari bigeze mu kwezi kwa 6 kwa 2020 muzukuri urabonaga ko bashakaga umuyobozi kandi ntibumve ko ubuyobozi bugomba kugwererekanya nkuko byakagombye kuba cyama urakoze ku busobanuro usobanuriye benshi reka duca amazimwe kandi dusasa inzobe ngo himfizi zibiri zirwaniye ibyatsi niho byo bihakubitikira koko mu byo tubwiye nkomeze yatambutse hari byateneje na Michael nawe yatambutse hari byateneje nkuko amakuru abivuze kandi byo ngo byadujanye mu maca kubiri n'uyu munsi tuvugana harabahura nti baramukanye nti bakorera hamwe nti bagira gute zabange zibaye zibiri za Siberka nk'umuyobozi warucuye igihe wakoze remise mukiri muri yo hall muri yo sala nkomezi yarafite iyihe tension ese ari yemezanyije nibyabaye ico ni kibazo ca mbere ca kabiri nk'umuyobozi warucuye igihe nyuma y'izo nzandiko n'amacakubira amaze kugaragara wakoze iki ushawisha ibyo wakoze muri iyo government yari hari cyangwa se muri ubwo buyobozi bwagiyeho buca amacakubiri bukongera kandi bukabungabuka bakaba umwe wabikoze hiki kugira ngo tubone noneho byarananiranye kugeza kuri none abantu batari kumwe Siberka zarabaye zibiri nk'umuyobozi warucuye igihe umunsi w'amatora ya kabiri nababwiye ko bitujuje kriteri babwira ko bitemewe daboro ntabasaje barimo ntabaje nama barimo ngira ngo nje nakomeze nite twabyanze turavuga ati ntabwo nimba aya mbere twayanze tugomba none kubahiriza ibisabwa muri state hakabamo noneho kureba buri kintu gisabwa ku mwanya tukareba ko umuntu acubahirije urumva ntabwo yari inama y'amatora yari inama yo guhuza imisanzu abayobozi baravuga ati ntabwo dushobora gusohoka hano tudatoye kuko iminsi tumaze tudafite ubuyobozi kandi abatorwa nitwe rero tugomba kwitoramo ubuyobozi njewe sinari mfite guhindura usibye kwemeza ibyemejwe n'inama twabitinze mu mwanya nje nakomeza tugeze aho ngaho noneho majority yatsinda yemeza ko amatora aba nuko ngo nkomezi cyarabyemeye ariko amaze gutsindwa mu majorite arabyemera nawe yaratoye mu bandi kandi nawe
ijwi ryiwe ni rifite agaciro twarihaye agaciro sibye njewe ni jutaratoye ariko abayobozi bose bari bahari baratoye bari yamamaza Michael yamamariza president dagije secrétaire nabandi sinibuka abandi ariko haza gutsinda abona amajwi abari bo babuyobozi abari bo mu buyobozi kubera ko ari bo barutowe nyuma ico nakoze nta kindi kintu nasubiye kwiyambazwa ku muyobozi igico nakoze raporo y'amatora ninohereza gakondo babwira ko ntakiri umuyobozi watowe ari Michael Ndabaramiye ka president secrétaire akaba ndagisha aribo mugiye gukorana muri gakondo nk'abayobozi ba Kenya vuka ntawo nigeze niyambazwa ngo nange ku utanga umusanzu waje urumva mwavuye mu matora abatowe batowe ndetse hari wavuze haruguru nkomezi amategeko cyangwa se ubujye ari yatowemo yari yemeye nyine ko atari bwo mwongera gutora muri bwa buryo n'ubundi butemewe hanyuma rero ico twibaza kuri uyu munsi nkomezi yaje gufata gute inzira yo kuva muri Cyber Katuzi iyobowe na Mike byagenze gute kubereka atayobotse wa murongo cyangwa ni kwa kundi bati yatowe nkuko nanje n'ubundi nari natowe baranyanga reka nanje nyobore ibi tekereza ko nkomezi cyatumye wenda aza kwigumura n'abaturage cyambere atsinzwe na majorite mu bantu bumvaga ko amatora ya mbere atubahirije iwe yumvaga mu by'ukuri yatsinze kandi yari yatsinze pe kije ko byari bimeze nyuma noneho dusuye gutora gukora amatora ya kabiri twaravuze ngo tugomba kubahiriza bya bindi statut ivuga ako ntago mwabyubahirije ntago byubahirijwe kuko abayobozi bavuze ko nubundi batowe mu turere twabo babyujuje kuko nubundi kuvuga ngo utambuke mu karere uyobora ugomba kuba wujuje ibyo baravuze ati nta mpamvu mu turere twacu twatambutse nubundi twagize gute tubyubahirije rero kubisubira mu uyu munsi ni nko gusubira mu bintu byashize kandi turabayobozi n'ubundi watora muri twebwe agatorwa n'ubundi yaba yujuje bya bindi akitabwa ati nta kibazo noneho ntekereza ko nkomezi kuvaho ngaho nubwo yatsinzwe muri majorite arasa n'uwavuye mu nama atanyuzwe kandi mu by'ukuri njewe nawe twari twatsinzwe kubera ko twabaye babiri mu bandi batandatu akagumze kuba yarabyumvise noneho ageze hanze ageze kasarani niko n'ubuyo dukaniye nakomeza mbira ko nta kibazo mu byukuri byavuye mu nama twatsindanwe twembi kandi gutsindwa ni bisanzwe tikovuga ngo abantu babiri baratsinda abantu batandatu cyangwa umunane kuvuga ngo majority yo yabayeho ukuri kuba kubaye kwa kundi kwa majority yari kuba convinc ageze kasarani rero tekereza ko yababwiye makuru ibyabaye mu nama abaturage ntibabyumva cyangwa se abaje nama ntibabyumva barandika bandikiraga umuntu bandikiye ba mbere nije bandikiye banyandikira ntakira umuyobozi deje uwo munsi twahize dukora yerekanye ububasha urumva ko ntari ngifite ububasha bwo gusubira guhamagaza aba bantu umuyobozi wari uhari niwe wari guhamagarwa kandi wari watsinze niwe wari umuyobozi n'ubundi ntabwo yari gusubira gukemura ikibazo kibazo cya kasarani rero kigenda gutyo numva ngo habayeho mituwalite ariko umusukuru ntabwo mpamvu yagatumye haba indi mitiwarite mu gihe umuyobozi yari arimo yabaye convinki nubwo yari yatsinzwe gutsindwa ni ibisanzwe so gutera impaka yari kwemera ibyavuye mu matora reka mbaze cyane mu wenda kugira ngo mpe bagenzi banje umwanya nawo babaze twakomeje gusa n'abica hirya wenda sinzi niba tutabizi cyangwa niba tubizi mu by'ukuri biravugwa ko Mike adafite AD ndiyo niyo ngingo yamutsinze niyo ngingo atari yujuje cyangwa hari bindi kuko mwari muri mu mwakoresheje amatora ni iyihe ngingo Mike atujuje Mike nta ngingo nimwe twagendeye ngo tuvuge ngo kuko twagendeye ukintu kivuga ngo ubwo batowe mu karere izo kriteri twashizeho muri Siberka ni nazo karere buri karere gafite kuko yaratowe mu karere ka Umoja yujuje kriteri cyo gihe ntitwasubiye ngo dusubire ngo turebe uhere ku cyongereza ngo uzicongereza cyangwa ufite diplome cyangwa ufite iki kuko wari watowe mu karere n'ubundi twasipozaga ko n'ubundi byuzuye kugeza kuri uyu munsi
sinzi ico Michael abura nico bivuje kuko ico yatorewe mu karere arabyujuje bivuze ko byaba ari kwigiza nkana rero tuvuze ko Michael ari ibintu atuzuje twakompaye amatora ya mbere yabaye kuri nkomezi kubera ko tujuje kriteri yafite ikibazo cyo muri ambasade bivuze ko amatora ya kabiri rero yaciye mu mucyo Michael ashobora kuba yuje ibintu byose ukurikije kriteri zari mu munsi yari bisabwa kuko ico kimwe bagenzi babo bari kuvuga ko atacujuje iyo haza kuba mu mbogamizi umwe akavuga ati tafite diplome twari kuyihera ariko naho ngaho ndi twasabye ngo batwereke cyangwa buri muntu wese atange CV iwe turebe ngo yujuje cyangwa ntiyujuje twagendeye kuba akarere kabigenderaho umuntu agatorwa mu karere kuba rero yari yaratowe nk'umuyobozi no kuvuga ko byose yarabyujuje aho numva ikibazo kandi numva Musa nabahemukiye abaturage ikibazo cavuye mu kutubahiriza itegeko nshinga ari ryo statut igenga abanyamurenge batuye muri Kenya kuko niba nakomeza complaininga ila rezo kubera ko we yarenganye kuko ari byo atujuje ariko mugenzi wa ushutse nawe ushuka ari byo atujuje aho niho byumvikana ko habaye ikibazo njewe ndagira nkubaze utubazo tubiri kubijanye na statut birakwiye ko abantu bagira statut ariko ntibubahirize inshingano zawe zatumye ibaho ico nico ca mbere ca kabiri ngarukaho nikijanye nibibazo n'ubunzi ubuyobozi biherutse kuba muri Kenya by'urubyiruko urubyiruko ruje kwiorganiza rwagendeye ku jambo rivuga ngo statut igenga abanyamurenge muri Kenya siberika tifite departement y'ubuyobozi bw'urubyiruko ariko nyuma nanone kubera umuco wo kubaha bituma ibintu bica muri siberika nubwo byaje kurangira nabi ndagira ngo duhe umuco nk'umwe mubabanje kuyobora kuri ico kibazo ca mbere co kuba hari itegeko nshinga ariko ritubahirizwa ica kabiri statut ya siberika ifite departement y'urubyiruko muri statut kutubahiriza statut muzukuri ni bya bindi nyine cy'ikibazo umva ko manda igira igitangirira n'igirangirira ariko iyo noneho umuyobozi wa karere adashatse gukoresha amatora muri ako karere nokuvuga ngo abagiye kwica deja statut ni dutara yakoresheje tubimenye turere tubiri na karere ka Umoja kayobowe na Michael akarere ka Kitengera baje kubikora ariko babikora nyuma ndayango manda yari ishize harenze nk'amezi nk'atatu none ico gihe nje ico nakoraga nababwiraga ko bagomba kugira gute gutora ubuyobozi kugira ngo manda none zihure turere twose twa dutorera igihe kimwe tunarangirize rimwe kugira ngo noneho bibashe korohera umuntu atavuga ngo njewe natowe nyuma undi atorwa mbere aho babitoreye rero nico giye twagiye gutora byurana n'igihe ca corona tudashobora guhamagaza ba bantu bose ngo baje muri zisare ndaya muri bukano cyo giye tango haremerwe nka guterana nk'abantu batarenze 30 cyangwa 10 na cyo giye rero twafasha abasaje babiri dufata abaje umusaje n'umujenama n'umuyobozi wa karere kwango muri karere kavagamo abantu batatu ge chankomezi abo bantu barabonetse bahagarariye abandi turatora noneho habaye icakabiri babayobozi babasaje n'ababaje nama nti babaye bagihamagazo kandi yari inama idasanzwe yo guza imisanzu ntabwo yari inama y'amatora noneho tugeze muri iyo nama yo guza imisanzu abayobozi bavuga nti twova hano tudasuye kwitora mu muyobozi nimba wa mbere yagaragaje ibituzuye umunsi tugomba gusubira tugatora ubuyobozi nababwiye ko habaye ikibazo cyo kuba undi uyobora kuko nje ntibabaye bagihaye banyumva kuko bumvaga ko nacuye manda mu karere ndakomeza no kuyobora Siberi kandi mu byukuri mu mategeko nagombaga gutorwa nagombaga gusimburwa n'uwatowe ico giye none tukaba dukora n'ihererekanya bubasha ntibanyumvaga bumvaga ko bagomba kuyobora ico giye bafashe munini bamushira nk'umuyobozi w'agateganyo wayobora kugeza igihe batoye umuyobozi tugeze mu nama habamo ikibazo cyo kuba undi uyobora inama njenera umuntu uraho udafite ijambo umuyobozi waruhari munini navuga ati ntabwo nayo uri inama ku rwego rwa Siberika kandi umuntu wagagire ubyagarire Siberika aya Polinere tuje mu mwanya munini kugezaho noneho bose inama yemeje nabyo byasuye gucagani mu matora kuko ngo hari abatayimeraga abashaka gutorwa n'ubundi ntibashaka kunyobora cyo giye noneho baza kwemera nabwo kuri majorite baratsindwa baravuga ati none wa Pauline nayo mu byari kuyoborwa rero muri agenda y'umunsi amatora ntiyararimo biba ngombwa rero ko byo twatoraga twakoreraga bijanye n'imisanzu turabirangiza tubirangije hazamo ikintu cyo kuvuga ngo turatora nabwo ati ntabiri kuri gahunda y'amatora
bizakorwa nyuma avuga ati ntabwo twasoka usoba turashaka gukomeza kuyobora ica kabiri turava hano buri karere kigenga gasoka kaje gukora ibyaha noneho birashaka kandi bica muri majorite abashaka ko amatora umva abemeraga ko abantu ubundi byari byorosha ko batambutsa n'uwo bashaka furonera gatoratora kutubahiriza statut ni ikibazo gikomeye nasaba muzukuri ubwoko bwacu b'abanyamurenge kubahiriza amategeko yani garde fou ituma umuntu adakora ico yishakiye ahubwo kubahiriza ibisabwa ntabwo rero statut yubahirijwe naho hagiye havukamo ikibazo kibazo cha kabiri mari vuze curubyiruko statut ya siberka muri Kenya urubyiruko ntarurimo ariko muri gakondo rurimo kubera ko noneho siberka yagiye muri gakondo mu bihugu byose bemerewe gushiraho ubuyobozi bw'urubyiruko nigiye nari umuyobozi navuze ko nakoraga muri gakondo no kuvuga ngo natwana twari obligé yo kuba twoshiraho komite y'urubyiruko aho icyatumye rudatorwa kuva ico giye kugeza uyu munsi ahubwo nico no kwibaza ngo ni ikiye kibazo cabaye tekereza ko wenda ari intege nke ya z'ubuyobozi ariko ndibuka hari komite muri Siberka hari departement y'urubyiruko kuko ngo wa muyobozi watowe mu rwego rwa Kenya akorana na Siberka ndese akaje mu nama nkuru ya Siberka ya gakondo igihe inama ziteranye akaza abasha kubatetinga meeting ya gakondo tekereza ko ari intege nke ya z'ubuyobozi zatumye wenda badashiraho iyo komite rero nshaka kugisubiza muzukuru urubyiruko rwabo ntabwo rwari kwiyamurisha ngo ruvuge ngo tugiye gutora ubuyobozi ico ngico nje narakigashye nubundi Siberka nk'ubuyobozi bukuri abanyamurenge nibo bwari kwicara bukavuga ati ubwo biri muri gakondo reka dutore ubuyobozi bwa urubyiruko Nairobi nje ngatekereza ngo umugihe cyari gisigaye kubera ko ari manda y'imyaka ibiri ugwego gw'umuyobozi wa Siberka byari byorushe guhuza ubuyobozi bw'urubyiruko na Siberka bikaza bibera rimwe cyo ni gitekerezo canje ubu deja mu kwezi kwa 11 ubuyobozi bumwe uturebura burangisha ugwego gwa Siberka rero bari kubyorganiza ku rwego rw'akarere uko nje mbitekereza buri karere umoja yari gufata igashira umunsi w'amatora hazatorwa inde hazatorwa umuyobozi wa Siberka hazatorwa n'umuyobozi wa karere n'abajenama ko bazatora abayobozi b'uturere bagatora n'abajenama b'urubyiruko mu karere icyo gihe byarangira utundi turere twose twaba turangije gutora babayobozi b'uturere ba Siberka bakitoramo umuyobozi uhagarara Siberka au niveau national hagatorwa n'umuyobozi w'urubyiruko au niveau national abamutora nibande nibabaje nama bo muturere nibabasaje buturere nababayobozi buturere burubyiruko bagatora umuyobozi w'urubyiruko ku gwego wa Nairobi ico gihe none muri executive ya Siberka agomba kubamwo chairman wa Siberka akabamwo uhagarira urubyiruko hakabamo abaje nama burubyiruko nabaje nama ba Siberka cyo gihe noneho bikaza duzuzanya kiyabemo ngo nugukora kuri urubyiruko ku ruhande na Siberka kwayo umuyobozi mukuru buhari ni Siberka ariko bagakorana muri ubwo buryo hari akantu kamwe ntumvise nshaka gusobanuza ubwo buryo utanze byanze bikunze byasaba kuvugurura statut kuko niba urubyiruko rugiye mu nshingano ya Siberka kandi ubu ngubu muri statut bitarimo ikibazo twakomeje kuvuga kutubahiriza statut ni zihengingo ubu ngubu dushobora kubwira abantu bari gukurikirana ikiganiro ngo iyi ngo niyi iri muri statut ariko ntabwo yubahirizwa mbo statut wenda sinifite mu mutwe yose bavuga ngo niki ariko ica mbere ni gihe manda itangira ni gihe irangirira ico ni kimwe imyaka ibiri no kuvuga ngo ubu ngubu igomba kurangira no kwezi kwa 12 ubwitegeko ntarirapfa akibaza abariho bari yankuru ikindi muri statut hari ibisabwa kuvuga ngo ubu muyobozi ibyo bigomba koherezwa uko byakabaye ubushize nzi byubahirizwa
ushize ntibyubahirijwe aho rero turashaka kumenya niki kitubahirijwe ni ntibyubahirijwe gute o harimo ibibazo bibiri byatumye bitubahirizwa ica mbere ni corona harimo ikintu cyo abantu batari bemewe guterana muzukuri ni wari guhamagaza abaje nama bakarere kamwe bonyine nabasaje n'abantu barenga nka batandatu mu turere rero 9 cyangwa cyo gitware dutandatu ngo ubona abo bakuze ntibyari byemewe ariko mu bungu bumuge byemewe birorushe usura muri stati bagahamagara abasaje agahamagara abaje nama komite yose uko ingana ikareba isabwa gashigwaho nje ntekereza ko hagakombye no gutorwa muri babasaje bakaba ryo bagaragira komisiyo baba ndi batorwa kibaba ari bo muri komisiyo none ico giye bakareba ingingo kuyindi bagashiraho igihe ntarengwa cyo kudepoza bagasuzuma amadosiye abantu bakareba ko byuzuye ico giye noneho akavuga ngo uyu ndi yujuje kriteri uyu ndi yujuje kriteri aratorwa runaka bitewe n'ibyo yujuje nico catumye icambere kidakorwa kubera ko twari mu gihe cya corona abantu badashobora guterana noneho ni gihe hatowemo bakeya bahagararira abandi nabwo urumva bya ya stati yose ntabwo twabashije kuba twagira gute twayubahiriza kubera nyine igihe cyari kigufi ariko ubu ngubu dufite umwanya wo kwisanzura abantu bagaterana bagasuzuma stati bakareba ibisabwa bakabishiraho none umuntu akiyamamaza bitewe n'ibyo ashoboye. Yes, jamani dufite kibazo cy'ama komisiyo nubundi habiye komisiyo yari ishinzwe iyo siberka gihuye n'ikibazo cyabaye ejo bundi mu rubyiruko kriteri zisabwa zishigwaho mbere ngo yuko amatora aba na mbere y'uko umuntu yemererwa kandidatire yiwe babanza gusuzuma kriteri yaba yemerewe akaba kubona kuba selected nse kubera iki nyuma yabo umuntu wabimaze kuba selected bisura kandi bagasubira kandi muri ya mategeko ngo yengo hari indi tegeko rivuga gukina gusa kandi bari bamupasinze nk'ujuje ibisabwa ico ni ikibazo gikomeye zapfuye mbere niho navuze ati zapfuye wenda hatubahirizwa stati nubwo stati ituzuyemo nk'ibyo by'urubyiruko bibura ariko ntekereza ko na komisiyo nyine ubwayo yari yashyizweho ntabwo yari yemewe kuko ntarwego rubyemeza nka siberika dufite ko ari inkuru ihagarariye mituwalite niyo yakabaye ishyiraho ayo mabwiriza y'urubyiruko ikavuga ngo urubyiruko rutorwa agomba kuba ameze gutya na gutya na gutya na gutya na gutya izo faiblesse zabaye kutubahiriza ya stati ya mbere n'ubundi nizo zikiriho n'uyu munsi kuba zategura urubyiruko amatora y'urubyiruko gatekereza ko iriya komisiyo yindi yari yatowe muzukuri ntahanti nuko mvuga ngo ntahanti igaragara muri stati n'ubundi no muri stati ndayihaje ariko wende tufate gakondo kubera ko biri muri gakondo gakondo iha ububasha ubuyobozi bwa mituwalite mu gihugu gutoresha urubyiruko ni ukuvuga ngo icyo gihe baba baricaye ka mituwalite ka siberika igashyiraho amatora y'ubuyobozi bw'urubyiruko icyo gihe noneho bagashyiraho komisiyo komisiyo ntiyakagombye kuba iva kandi mu basore cyangwa ngo yigenge igomba kuba ivuye muri siberika icyo gihe bakavuga ngo bisabwa ni ibi bakabishyiraho noneho akaba ari nabo ariko ibuka ko siberika nayo itari kumwe niba siberika kuri none ariyo siberika ya Michael niyankomeze byari kugenda gute badahurije hamwe kandi twebwe nta macakubiri twari dukeneye mu rubyiruko sinzi ko zari zindi rubyiruko twabahujije kubwabo nabwo ntibari bumvikanye ni nawo havuye n'ikibazo zahurijwe umunsi w'amatora n'ubundi ntibyari gutanga umusaruro ni ukuvuga ngo icyo nshima uyu munsi ni uko byose byahagaze ni ukuvuga ngo ya makosa yakozwe mbere nayo yakozwe ubu ngubu bafite igihe cyo kuyakemura nanone dukeneye inama zawe kuko uri umujyanama nimba batanaguha n'ijo nsingana ariko twe kubera experience yawe turabikubahira kandi inama yawe irafasha nyuma y'uko amatora ahagaze y'urubyiruko wari uyahagarariye wari uhagarariye komisiyo yashyizweho na siberika ariko kuva icyo gihe kuri none ntavugana na siberika n'inama zabo ntazitaba nanone wa mucayamani yari yahamagawe n'urubyiruko yabisabishijwe n'urubyiruko ntabwo akicumvikana n'ino siberika ya Mike umva iki kibazo cyo kugira bikemuke bizaca mu ihenzira siberika nemera izwi na gakondo ya Michael
Michael ndabaramiye niwe watowe mu buryo gakonde munsi ngomezi yego ashora kuvuga ati numuyobozi na karere kamwe mu turere 9 urumva nibundi mu byukurijwe rya riri hasa ariko nawe ntukwiye kumwirengagisa nimba ico gihe noneho bari bagezaho bumvikana akavuga ngo noneho ubwo tugeze mu rubyiruko cyangwa urubyiruko rubasha kuduhuza ico gihe rero iyi komisiyo yindi yari kuza kubategeka baba barashize ku ruhande bakicara kubera ko ari ikintu gishasha kije bakicara bagashiraho kriteri baranazishizeho arizo nabonye zimwe zarimo zihimbwa ku munota wa nyuma ntabwo ari byo kriteri z'indege nke za Siberia niyo tunenga nubundi nubundi naje ndavuga ngo ni indege nke ya uko yagiyeho nuko iriho nuko hajemo opposition yindi mvuga ngo ni yankomezi nubundi kibazo ntikirakemuka ubu rero kuba amatora bayarahagaritse bafite umwanya dore turacara mu kwezi kwa 11 tugitangira hashari wa meza 2 wo kwicara bagakemura ibibazo byabo cyangwa bagahamagara je nta muntu wamamagaye ngo bahuze binanirane kuko nubundi nibo bonyine bishitegeko bishe statute yawe yari kibagenga ku rubyiruko rero kuberako biri mu nshingano zabo nk'abayobozi bari bakwiye kwicara bakabihuza n'amatora azaba umwaka utaha cyangwa mu mpera z'uyu mwaka noneho bakaba bafite umwanya wo gukemura ibibazo noneho urubyiruko nabo bakarushira amategeko nimba ari statute ya mbere itarubahirijwe uyu munsi kubahirizwa ndetse no muri statute yakazamo urubyiruko departement y'urubyiruko noneho akagiramo ibisabwa kugira ngo noneho urubyiruko uza rujana na Siberia umunsi barangije manda bose baba barangirije rimwe hatabamo kwigenga ku rubyiruko ngo rurigenga nta uruhure na Siberia ico gihe nk'uyu nimba bari bagiye gutora muri uku kwezi kwa 10 gushize bohurije na Siberia botanze raporo he bohurijwe na gakondo coordination gute kuko nico gituma Siberia mu ndege nkeya ubu kuba barabihagaritse bicare bakemure ibibazo biri hagati ya za mitwarite zombi abanze bumvikane hanyuma noneho bayintegremo urubyiruko ruje muri statute hanyuma noneho hatorwa hakorwa hategurwa amatora noneho yubahirizwe statute amatora y'urubyiruko agendane na ya Siberia azagira igihe yarangirira n'igihe atangirira Chairman urakoze cyane urumu navuga ufite ubuzobere mu buyobozi bwa Kinyamurenge kuki ikintu cyo kutemerana kitabamwe mu buyobozi bw'abanyamurenge uwo mutabyumvise kimwe birangiza abaye umwanzi ugasanga amacakwira akomeje kugwira nk'umuntu wakoranye nabo cyane ikibazo ca mbere niki kibitera cyo niki mu cyaka kabiri intambara zabaye mu Masiberia hano na Nairobi zigacikamo ari zibiri zabaye aho uvuriye ku butegetsi ubona ariko icakorwa kugira ngo yimanda nirangira birangirana n'ibyo bibazo indi manda igiye kuza umwaka utaha izabifite Siberia imwe bityo na wa mwanda wavuye mu kutumvikana waje ku affectinga urubyiruko ubashe gukemukira rimwe arakoze cyane ngira ngo kitera kutumvikana kw'abantu turasa nabakure mu gihugu kitagira amategeko niko nabivuga cyane biterwa buriya naho umuntu yakuze ukaho umuntu yakuriye byafekta ubuzima bw'umuntu abanyamurenge muzukuri kenshi ntago mategeko nababwiye tugitangira ko uyobozi twagiraga ni gapita na chef wa groupe ico giye rero agakiza kamaze kuza busa n'ubutagifite kanisa ukaza buyobagwa na pastor nuko ngo ubuyobozi bwacu buba mu makanisa simvuze ko nawe ari shasha wenda sininjiramo cyane ariko ico ni kimwe nuko ngo ubuyobozi busanzwe titurato wa gaciro kako kandi muzukuri ari umukristo ari umupagani wese arayobokwa n'urugo rugira umuyobozi umugabo abandi bakamwumvira ico ni kimwe ica kabiri none ko izo ngaruka zatumye ku muntu yigenga habamo n'ikintu cyo kwiyumva ko utoyoborwa n'undi muntu isara kuyobora ubuze ubwenge arakurushiki kandi baza kureba ugasanga nibyo babayoborwa cyangwa nuwo ayobora ahubwo n'umuruho mumwicisha ntacu ntiba muhemba ntacu bamufasha ahubwo yica akazi kiwe numva ko ari kutemerana no kutamenya ubuyobozi ariko iyo hari umuyobozi ukwiye kumwubaha kandi ukamwumvira ico giye rero habari n'uruje na mu muha ukabumuha ku ruhande akabwumva kandi akabushira akoze akabasideration niki cyakobere ngo yamacakubiri arangira amacakubiri si Siberia ifite amacakubiri yonyine za mitwarite hafi zose z'abanyamurenge zifite amacakubiri ariko amacakubiri ntabwo yubaka ahubwo arasenya ni imbaraga turi minorite
haba mu gihugu no ku isi twakagombye kuba duhuse no kumva buri ikibazo kiba mu bantu no kudatega amatwi mugenzi wawe mugenzi wawe afite ibyo kurusha afite ibyo yakungura ariko none mu gihe mu mwato y'umuyobozi no kuvuga ngo mama ufite ibyo mwamubonyemo ico gihe rero muramwizera mukana mutega amatwi mukana mwumvira yatabayemo kumvira ubuyobozi ntabwo nubundi twagira ico tugeraho narimvuze ku kibazo ca Nkomezi na Maiko carangira gute kugira ngo next year maybe ndi mande zaza bizaba bitakirefe kibazo ca Nkomezi na Maiko kirorosha manda bose irarangiye ngira ngo nimba hari utarumvikanye nundi kinco giye co gusasa sinzobe bazare kurasa oye bose muturere twabo muturere twabo bari manda zirarangiye nukuvuga ngo nubundi ubahirije statut mu karere kawe ni manda ebyirebyiri nukuvuga ngo Michael arangije manda ebyiri itegeko rivuga ngo ushobora kwiyamamaza inshuro ya kabiri rimwe gusa ya gatatu ntago yakabiri itegeko ugomba kuryumvira ukamurambika byanze bikunze manda zawe baravuga ko Michael chairman wa umoja amaze imyaka iri mu 10 ari chairman. Ari chairman. Eh yes. Bo ngira ngo statut yari tarabaho nta mbere yagakiza nti bovuga ngo wakera nyine afite amategeko ya mugenga. Ariko aho statut ayisinye cyangwa igasinywa na karere. Igomba kubahirizwa, cyo mvuga. Nukuvuga ngo igomba kubahirizwa na buri wese. Kutayubahiriza rero ni kwa kundi kubushaka kuma kuyobora ku ta twazageza ryaje kiraho ubundi Cyber ikikora iki ucuye manda uyoboye kabiri asigira abandi ta mushahara ta bihembo ta mpamvu yo kuba bagondereza nagira ngo Cyber ikikora iki kuko tuzi bibaza ubwoko burimo tubona ibyo abandi bakora ariko hano Cyber kadukunze kuyibona mu mihango y'ibiriyo cyane n'ibyunamo ibindi bikorwa Cyber ikikora ni bi Cyber ka statia cyo daboro ni statia impunzi ngira ngo wende ubasha ibyo dufite ni misanzu yo kuja mu biriyo babafunzwe Cyber ikora ibintu byinshi ivuganira amuturage mu buyobozi bwa leta ngira ngo ni yugiye ku president ukavuga kuri umuyobozi wa Cyber cyangwa umuyobozi wa karere babuha gaciro akavuga ati aba bantu bari organize mu buryo bumwe na bumwe ibyo ni mu buryo bw'ubuyobozi n'ubyo byangombwa tuzi ko hari abantu benshi bataba bafite ibyangombwa nubwo haje kuza urwego rwa miti rwa UN ariko nibo bari basanzwe n'ubundi babikora ariko biruzuzanya n'ukuvuga ngo habari byangombwa tuzi ko wenda abantu bose bataba bafite ibyangombwa byo gutura hano ubuyobozi bwa Siberika ni bwo bishamo gutabarana bya buri munsi umuntu yafunzwe umuntu yapfushije umuntu haraterwa ibiryo muziko dukora ikiriyo cha gatumba hari nibindi biba bihuza abanyamurenge zose biba muri Siberika Siberika ifite inshingano n'abayobozi dutora muziko bafite inshingano gusa twakabaye tubahira izo nshingano zabo tumaze kububaha nabo bakatwubaha nk'abaturage umva ko ibintu byakoroha cyema reka mbaze haragaragaramo intambara mu bace y'amani kandi bavuze ko batagira umushahara baba bafa ishaka cangwa na maruporupu nakandu karimo kuko nubundi harabashinjwa ko barya namafaranga y'ibiriyo y'umuntu wapfuye muzukuri na y'imisanzu atangwa kuki nimba uvuga ko nta kandi wabaye chairman nimba uvuga ko nta mushaharu bamwe kuki barwana nishaka batanarekurwa ubuyobozi ntekereza ko nta kindi kirimo cyo tuma umuntu arwanira ubuyobozi cyangwa nibanga ry'akazi ta mushahara ta transporto ta communication talawanse ibamo tacho umuturage genere umuyobozi umuyobozi kutsimbarara ku buyobozi ni biterwa na kamera y'umuntu muzukuri ukurikije uko nari maze kuvuga umuntu ubibamo taba kwemeye gukora manda ya kabiri nimwe uba wagerageje kuko ni ugutukwa ni uguta ibyawe ugakorera rubanda wangu wakabaye ikintu wenda mbona gituma batsimbarara ku buyobozi
n'icubahiro ngo bamuhe ijambo hariya ngo avuge ngo ni mu byose aho hose nimba ari mu buyobozi bwa leta agenda akabonda chairman agenda akabonda chairman ubuyobozi polisi ikaba akabasha ko iri cyafite ibikorwa ntabwo ari izina koko navuze ko wakora ibikorwa birahari gusa ahubwo ibyo bikorwa mugiye wumva mu zukuri utabyubahiriza tubahiriza inshingano zo guserva umuturage no kubahiriza stati ikutugenga nta mpamvu nta kindi kiri nyuma yacu icubahiro no kutugiraho hari n'abacyamana wo gufasha abaturage barabarya bakabambura ibyo none no kuba no kuba sebse waba usibye ko abanyamakuru tuganira n'abaturage hari ibi biravugwa ntabwo uburyo burahari uburyo burahari hari ijana ritorwa mu turere iyo umuntu yapfuye bavuga ko ayo mafaranga yose atagerayo ikindi hari amabill yo kwa muganga bavuga ko bavuganira birangiza hari ukuntu akabire kiyongereyeho uko iyo tuvuga ntagari twe tuba tuvuganira benshi twabaganiriye nitangaza makuru ngira ngo amakosa ntabwo ari ya chairman abwo makosa yaba yabara yabaturage nimba ufasha umuntu ukamenya ngo ugiye kumwiyambaza kuba mu gitondo nti wa ntacayi mwigeze mufata nta ratio eh aririza umunsi yari kwirwa mu bize muziko na Nairobi hano twese dutunzwe ni mirimo ntacu mufashije mutashe ntumwaye ni na transport none se umwabishize muri statut ku muturage n'umufasha nawe azakwishura cyo ni kimwe ndavuga ngo ikibazo ni umuturage ukuvuga ngo nimba uwemeje gufata umuntu umunsi wose ugomba kumugenera na transport cyangwa we na ratio arirwe iyo atariye nawe ukicisha inzara kandi ufite amafaranga nimba hateguwe budget wenda yikiriyo hagomba kubamo n'amafaranga yo kurira uwo munsi uwo wa mugaburiyo miliyoniwe waba wamufashe mu rugendo agasubira akagira ikindi kiki kandi byose byo biba biri kumwe n'umukuru w'umuryango nta kintu gikorwa n'umuyobozi wa karere hatari mu muryango mamwajanye iyo bire yongera uriye ibyo byo bitekereza ko transpara ariko twaganiriye n'abaturage ubwabo umuturage akaza kugwira ikibazo aho wakamufashije ukaja gupanga police iri ukagrava case mukamenya uko mukora share wa muturage akarengana kare ntago ntago muzabasure babereke evidence tekereza ko aruko basebyo muzukuri kandi nibawe uzimwikundira mugomba kubizerja na kujana gusa ndavuga abaturage ico nemera mu misanzu yari yose yatanzwe ta fonctionnement y'ubuyobozi tahandi biza bifu no muri stati mukwiye kuba bishirwamo kavuga ngo ari pourcentage igomba kuja muri administration kuvuga ngo byanze bikunze hari abo mu zongendo zidagize zidateganyijwe hari nige nje nkiri umuyobozi hari nige umuntu yampamagara akamwira ngo runaka arafunzwe mu mugi nkafata ngareka ibyanje ndimo nimba ari byo nakora ngafunga ngafata imodoka nkaja mu mugi bashaka kuvugana na polisi agasaba amafaranga yatangwaga n'umuturage kongera mukagarukana ugatanga amafaranga yawe ugenda ugatanga n'ubwo uratekereza ngo ubikora none ukabikora ejo ugafata manda y'imyaka ibiri hagomba kubaho reconnaissance ico giye nibura ukagenera umuntu rero nimba hakozwe amafaranga haba mu biriyo njuko mbitekereza hagomba kubamo pourcentage wenda ntize ntahandi zava ni muri babaturage ico giye hakozwe imisanzu akabamo pourcentage runaka y'administration hari namaza zitegurwa ari byo mutaza mumenya hari namaza zitegurwa zizo byose bya siberika uzuje mukavano kaja kitengera uwo wakoresha ya mafaranga uzabwira umuturage ngo nimumpe ijana nje munama yagayise afatwa muri yandi ya administration cyama urakoze cyane reka tuvuge muri kano umuturage dutandukanye wavuze icenda turi muri Nairobi dufite abaturage babanyamurenge hafi 1000 nimba bitarenga urwanda rutanga gukora contribution Canada nuko na America n'ibindi bihugu birimo abanyamurenge mu bibazo dufite iwacu kuki kuri none hano muri Kenya hariho abantu benshi cyane bakora kandi hariho amafaranga atari make umusanzu utaraba official ngo utangire gukorwa ese byaba ari bibazo by'abaturage batumva ico bagomba kumarira abandi cyangwa ni intege nke ziri mu buyobozi kugeza kuri none ico kintu kikaba kitaragera hanze ngo gitangire gikore bagira ico bakoze bagurire n'abana by'ubuzi gikoma bari hariye umuzikuru kuri kije bibazo biri ruguru
umunyamurenge wese hari kwisi yahagize ico yigomwa buri kwese buriya amafaranga yo kwezi ntavuga ngo yabuze amafaranga mu kwese ubura amafaranga y'umunsi ubu we nsabyijana nori kwa ijo sindibone ariko mu kwezi ntiwavuga ngo wabuze umusanzu tekereza ko harimo ibintu bibiri hari uruhare rw'ubuyobozi ariko hari n'uruhare rw'abaturage no kutiyumvisa nje nabaye umuyobozi hari n'igihe mwasabaga umusanzu mu kaburu kaja mu nzu inshuro zitatu akubwira ngo ugaruke ugaruke kibaza ufite uwo mwanya wo kugaruka kandi kuratabariza abantu bari ruguru wenda nzambona wenda nk'ahantu hazabone nk'amafaranga ariko nabwo nko gutinya urupfu ni giye cikiriyo kabona umuntu wasaba nimba gutinya urupfu kabona umuntu atanze amafaranga ariko bavuga ngo dutanga amafaranga ya ruguru kuvuga ngo ufata abantu bagende baca mu ngo nikaye abo bantu barasiga akazi kabo bagomba kubahemba nimugoroba niyashika kubwire ngo nasanze umugabo adahari ari umugore umugore akakubwira ngo utegereze umugabo naza umugore yabwira umugore yabwira umugabo umugabo tivyorere bazayarya benshi ni nuko bazavuga ngo bazayarya ariko mu zukuri ntekereza ko impande zose zifite mu ruhace aba baturage haba umuntu ubuyobozi usibye kumwe yihisha mu wundi iyo umuyobozi anubwe n'abaturage avuga ko ari abaturage bamunanisha abaturage batagico batanga cyangwa batagira igitango ku rwego rwa Nairobi bakabona ubuyobozi ariko ntekereza ko buri wese yujuje inshingano yaba ku muturage n'umuyobozi nje nkumva ko gushyira amafaranga ya buri kwezi byotunanira hano Nairobi hano ntawugira akazi ariko kandi tubayeho ntawugira akazi kari permanent ngukwezi cyangwa hanze bazabahemba ku cumweru ku kwezi cyugiye wenda bavuze ngo ku kwezi dolari 20 cyangwa 20 birorushe kukuzamuzaho rimwe uyamubase ariko hano ni buri munsi nimba acuruje otameruni akabasha kukuramo 50 ariko nawe yakabaye avuga ngo ukwezi kuzarangira hari ijana ndetse agashaka ubuyobozi kabaye ngo iri jana ryanje usanga intege nkeya rero ziri mu buyobozi zikaba no mu baturage cyo kibazo kigomba gukosorwa kuko sina hano muri Kenya ikintu cy'umusanzu mu gihugu uko bwacu burimo kigomba gusubirwaho kandi kigatunganywa kuko nta waburi jana nta wabura 200 bishwa gukora cyose ariko bigafasha abandi ndagira ngo turimo turagana ku musozo ariko nsigaranye tubazo tubiri dusoza ikibazo ca mbere ndagira ngo tubwire mitiwarite zirahari ku isi gakondira hari ari nayihuje mitiwarite ariko kuri none havugwa mahoro kurushuko gakondo ivugo ndetse na mitiwarite rimwe na rimwe kanavugwa cyane kuki gakondo itamenyekana cyangwa igire pouvoir nk'iyo mahoro ifite kuri none ica kabiri hariho tugarutse ku byurubyiruko twahoze tuvuga hari urubyiruko ruvuga ko go rugomba kuba urubyiruko rwigenga rw'abanyamurenge rudakora munsi y'ubuyobozi ubwo ari bwo bwose sinzi impamvu wenda niba ari yo mikorere mibi twahoze tuvuga wewe byo ubyumva gute ibyo bintu bibiri ko bisa n'ibisiterujije nabyo igituma mahoro ivugwa kurusha gakondo terwa ko gakondo yaje nyuma abaje cyo bita BGN naco cakoreraga kenshi muri Amerika ariko ugasanga mahoro ifite ingufu uburyo bwinshi igitera mahoro imbaraga ni imisanzu finance ni ukuvuga ngo nimba n'ubundi duhuriza hamwe ugasanga utanze 40,000 by'idolari undi wenda Kenya ntitanze 1,000 ni ukuvuga ngo n'igihe cy'ijwi bizagira ikibazo buriya Kenya basanga itanga n'igihumbi nibyo mvuze n'urugero birashoboka ko yatanga ariko Kenya iratanga ifite ibihugu byinshi Kenya je sinemera kubuza ubushobozi n'ayo mujumbe icyo nicyo gituma igirijwe ikindi muri Amerika uko twese tuzi ni power n'igihe ugifite imbaraga haba mu kwisi nuko aho nigiye cyo kuvuganira umunyamurenge bipfuye kwandikwa ko bivuye muri Amerika bifite imbaraga ariko nico gakondo ifite imbaraga kuko none ni ihuriro rya bose tekereza ko vice president wa gakondo n'ubundi ni Adera uyoboye mahoro
nukuvuga ngo ni gituma wenda warubarijemo gituma mitiwarite iza ni zambaraga ziri muri Amerika nukuvuga ngo nimba mahoro itumvikanye na mitiwarite ni ibintu bigomba kwama bisona mu matwi y'umuturage uri mu minembwe akumva ko habayemo byacitse ariko hano muri Nairobi wenda ugasanga kibigize imbaraga cangwe muri uwambuye ngo muri Ethiopia hari amacha kubiruka ba wabimenye kubera ko intege nkeya wenda za muri ico gihugu bidahuye na handi ariko ntacho bapfa ni bya bindi byo kutemezanya gusa byo kutumva kimwe umuntu kutumva umuntu kimwe kibivuga ko mugomba gutandukana mu mikorere ico warubaje icurubyiruko muzukuri nta rubyiruko rugomba kwigenga kubereke rugomba kwigenga hari ubuyobozi nimba dutoye ubuyobozi ngo n'ubuyobozi bw'abanyamurenge aho urubyiruko ruri mu banyamurenge ejo abagore cyangwa abagabo nabo bazavuga ngo turashaka kwigenga nuko ngo urubyiruko ni rumwe mu bagize mitiwarite bagomba gukorera muri mitiwarite njega nkiba muri gakondo kiba muri komite ya gakondo ndetse harimo n'abamama departement y'abamama muri Amerika yatanze amafaranga menshi muri Europe kuko igihe cy'ubutabazi inzira zose wucishamo ijwi kugira ngo ubone umusanzu wo bikora bro igihe na telefone kuko ndibuka kenshi twagiye twiyambaza insengero kuko ngo abonye murenge ushobora kutamubona mu kazi ka buri munsi cyangwa iwe ari ku gihe cyo kucumweru niyinga bose urababona reka ninjije muri pasteur abashe gushaka imisanzu cyo gihe tukabona amafaranga menshi ese abanyamadini nibavuga ngo natwe turashaka kwigenga tuzasanga none dufite za komite zitayiri ko zingana cyo gitumanje numva ko ubuyobozi bw'urubyiruko bugomba gukorera muri komite yaho hano ariko bo babaye bafite intego nziza zo gukorera ubwoko kandi mu byukuri hari intenge bagenda berekana zavuye mu miyoborere kuva kubayewe uretse no mu bwoko no muri leta ko hari faiblesse nyinshi zigaragaza bo bakumva ko babaye bigenga ibitekerezo byabo ari bisha kandi bishobora kuzana impinduka kuki bo badashobora kumvikana simbitekereza ko hari gishasha igikenewe ruguru uyu munsi bakeneye presence yanje kurushuko no bohereza amafaranga nimba uri umunyeshaka ko wowe ni umuyobozi kindi uyobore ruguru cangwe se tabara kuri urubyiruko ufite imbaraga hari hakenewe imbaraga z'urubyiruko kurushiza abasaza ariko none nimba ruvuga ngo nubuyobozi niki kindi byo kuyobora cye urubyiruko sinumva ikindi kintu kidasanzwe usibyo nyine ko ubu nimwe abanyakazi nimwe mukora nimuyazane ko ari komite guhera mu karere gashobora gukoza mushake mushire urubyiruko mushire komite amafaranga muza muyahuriza muyohereze rimwe muyohereza hamwe na komite yitwe ko ari komite ivuye muri Kenya ariko ntiyabe mu urubyiruko ngo habemwe yabasaza n'abagore bahuriyemo ejo azavuka iy'abanyamadini bavuga ngo ikanisa ryacu ryatanze kandi murabizi iyo apfuye kubonekamo akantu kari ko gatoye kose k'abanyamurenge gahita kazana amacakubiri kubera iki nimba tuzi ko ashobora kuvuka mu kibazo twakwemeye wenda tugakosora muri ubuyobozi busanzwe bwacu bwa mitiwarite bukatubumbira hamwe ukabumba abanyamadini ukabumba urubyiruko kari komite y'abamama twese tugatanga umusanzu hamwe kandi ukagenda je numva ari byo byafasha cyane kurushuko wenda komite y'urubyiruko yazamo gusa iyo dufasha gukolekta imisanzu ivuye mu rubyiruko babandi tutazi babandi birirwa mu mirimo itandukanye wenda umusore mugenzi we yabasha kumugeraho byoroshye n'ubundi ni imisanzu indi itangwa n'ubundi na rubyiruko rurarwayihujije ariko ruhuriza hamwe twe gutatanya imbaraga je nkumva muzukuri komite y'urubyiruko kikwiye kwigenga kuye kugurirwa muri komite ihari y'abanyamurenge muri rusange ndetse n'imbaraga z'urusengero nimba tuzi ngo mu rusengero ndushobora kubona imisanzu duce muri pasiteri atanga imisanzu n'ubundi niba abakristo niba abaturage bayihurize hamwe mu buyobozi basha gutangwa uko turema amakomite niko dukreye n'amacakubiri
Chairman reka tugushimire cyane reka nshimire nabavandimwe bagenzi banje twafatikanyije navuga muri kino kiganiro haba kuri Papa Legend kuri BMC umuhanyi II urubunga ndetse nanje uri kuvuga kuri Sultan reka nshimire bagenzi banje nawe ngushimira ku bitekerezo byiza utanze nuko bitanga umuco kuri byinshi byibazwaho mu buyobozi bwa hano reka tugushimire cyane reka use nkaho mu ijambo rya nyuma rya kino kiganiro tuvuge tuti tanga inama ku bayobozi bagiye gucura igihe ariko hakaba hari abandi bumva ko batazagenda mu butu yaragiye ariko asiga spirit nanone bakumva ko ubuyobozi bagomba kubugumaho kandi ubuyobozi budafite ikintu gifatika bampere inama ariko ico twifuza twese nuko mandi zaza bazaba bari gusenyera ku mugozi umwe none hanyuma dusane bagana ku musozo wa kino kiganiro murakoze cyane inama natanga buri rusange ku munyamurenge wese ku isi dufite ikibazo cy'iwacu niyo point de départ niho twese twagakora tureba dufite ikibazo cy'abantu basenyewe iwacu ntiyagituwe abasigaye ntibafite ubushobozi bwo kubaho kuba komite zishingwa hirya no hino zose zakabaye zerekeza amaso rukuru igikorwa cyose cyaba ico guhuza imisanzu cyaba cyo kuvuganira ubwoko ahari hose kigomba kureba ruguru amacakubiri ntiyubaka amacakubiri arasenya ubuyobozi bwa hano muri Kenya nta mpamvu yo kurwanira ubuyobozi ubuyobozi ushirwaho kugira ngo uhuze imbaraga z'abagize umuhana abagize igihugu ntabwo ari igihe cy'amacakubiri igihe cy'amacakubiri cyarashize abantu bakwiye kwiyumvisa ko kubumbira imbaraga hamwe ari byo bitanga umusanzu manda isitatira hari ibaye itakijanye n'ibihe zayicarwa igasubirwamo bitari ku nyungu z'ugiye gutorwa ahubwo ziri ku nyungu z'uzasimbura ucuye igihe kumva manda tugiye kurangiza manda nako bagiye kurangiza manda ubuyobozi buhari imyaka ibiri irarangirana n'uyu mwaka bakwiye kuba bicara ubu ngubu bagategura yo stati nimba araho yo itakijanye n'ibihe ikabasha kujana n'ibihe hanyuma ucuye igihe akabasha guhererekanya ububasha akasigira umusimbura umusimbuye rero nawe ntakwiye kumva ko ibyo wabanjije byose ari amakosa ico kibazo kiba gihari ukumva ko ugomba gusenya kubaka ibyawe uzusenya ibituba bitari byubakitse neza ariko ugashiramo ibyawe bizima rero nkumva no bahi inama zo ku gerageza gutega amatwi buriyo wateza amatwi mugenzi wawe hari byo aba avuga byumvikana ye kumwumva nawe mukajinama ndetse nti wakabaye umushira nakure yakabaye kuba ari umujenama kuko afitemo experience akagenda gufasha muri bimwe na bimwe mu mbogamizi ubukura nabyo nk'umuntu mushasha utangishye ubuyobozi rero haba ku isi haba hano muri Kenya by'umwihariko tugerageze kumvana utega amatwi mugenzi wawe hari inama yaguha tumva ko ibintu byose ubizi nta muntu uzi ibintu byose umuntu azi bikeya mugenzi we nawe akamwunganira ubuyobozi rero usimburanwe nico kigaragaza ko umuntu yakuze no kuvaho undaga agakora na wakavaho agahundi cyabemo gufata ingoma iteka ryose ntacho bimaze ari ni gimbaraga zazishira ntubimenye ko zashise imbaraga zuzimenya rero yo haje undi mukinyi akabasha gutsinda igitego cyacakuranye gutsinda rakoze urakoze chairman namwe mwese mwaduteza amatwi murakoze mukore subscribe kuri ano channel kugira ngo nibindi biganiro bihaca muza mukomeza mubibone ariko kandi ijambo chairman asoreje urginama ibyo dukora byose tubikore twibuka iwacu haba mu butabazi ubwo ari bwose buri wese agaragaza uruhare rwe mugira amahoro y'Imana rero turi kumwe naho butaho.